Turabaramukije mwese abateze amatwi radiyo ya BVN, turabaramukije mu izina rya Yesu ngo Uwiteka abahire kandi abahe umugisha. Rero tugeze mu mwanya mwiza w'ikiganiro cy'iyobokamana mugezweho na bene so bakora umurimo w'ivugurura n'ubugorozi. Amazina yanjye nitwa Rukundo Emmanuel, ndi kumwe na mugenzi wanjye nawe yabibwira kugira ngo tuze gukomeza nawe tuziranye. Amazina ni Valence Ngabo y'Isonga. Urakoze cyane mwene data. Turabaramukije no munsi turaza kwibanda ku ngingo y'uburyo umuntu yafata neza umutima we. Turaza kurebera hamwe ku mutima ukora ibiwangiriza ndetse n'ibyawurinda. Rero kubera ko ari iby'Imana kandi tugiye kwiga n'ijambo ry'Imana binyuze mu byanditswe byera, reka dusabe buri muntu wese noneho yicishe bugufi maze dusenge. Dusenge. Turagushimye data twese uri mu ijuru, kwatubanye, kwaturemye, kaduha ingingo zitandukanye, tugiye kwiga uko twazifata neza, zaduye kuzikumurikira ziri nzima, maze niduhembwe ubugingo buhoraho tuzabigushimira. Komeze kudufasha kandi uduhe imyumvire myiza, tubisabye tukwambaje mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Twongeye kubaramutsa ndetse tubararikira gukurikirana ikiganiro cyacu. Reka noneho mwene data turi kumwe Valence nawe noneho atwibwire noneho busa nkaho bwirambuye, noneho tujye no mu nsanganyamatsiko yacu nyirizina iza kugaruka ku buryo umuntu yafata neza umutima we. Anatubwire se ni kubera iki twiga ingingo zacu bihurira hehe n'ubukristo, kuko umuntu ashobora kwibaza ati se ubukristo n'ubuzima busanzwe biza guhurira hehe, kugira ngo tuze mu kiganiro cyacu kuza kungukira hamwe. Murakoze cyane Emmanuel. Mu by'ukuri nk'uko wamaze kubivuga, amazina ni Valence Ngabo y'Isonga. Ndi mwene so, turababwiza ubutumwa bwiza bw'ivugurura n'ubugorozi. Ni umugambi Imana kugira ngo abantu bamenye ibyafasha imibiri yabo, bamenye ibyarinda imibiri yabo, ndetse ariko kandi cyane bazirikane ubukristo buzima nuko ubukristo bugerwaho ari uko umubiri uri muzima, intekerezo ari nzima, n'umutima ari muzima. Ibyo rero nibyo bituma kuko ubukristo buzima bukuye mu aya mashami atatu, nibyo bituma twiga tukamenya imikorere y'umubiri wacu. Nuko Imana yashatse yuko kugira ngo abantu bakore Imana nk'uko ishaka bayitinya, ubwo ni Abaheburayo 12:28, niho hatubwira ngo ubwo twakiye ubwami tubasha kunyeganyezwa. Nicyo gituma dukwiye gukora Imana nk'uko ishaka tuyitinya, kuko ari umuri ukongora. Kubw'ibyo rero kugira ngo abantu bakore Imana nk'uko ishaka, nuko impagarike yabo nayo igomba gukorera Imana. Byanditse mu rwandiko Pawulo yandikiye Abakorinto ba mbere, ni igice cya 3 guhera ku murongo wa 16 kugeza ku wa 18, hatwibutsa yuko imibiri yacu ari insengero z'Uwiteka. Nuko hepfo niho Pawulo yanditse aravuga ngo nuko ntimuri abanyu ngo mwigenge, ahubwo mujye mutuma imibiri yanyu ihimbaza Imana. Ubwo niba twebwe turi we are not our own, mbese niba tutari abacu bwite, ahubwo twaraguzwe amaraso y'igiciro, Yesu watwitangiye, wadupfiriye. Urugero wenda kugira ngo mubyumve, ndatanga ishusho ntoya kubirebana n'ubuyobozi mu isi. Nubwo umwana yaba ari uwawe waramwibyariye, nta burenganzira na buke ufite bwo kumwangiriza. Ikibikwereka ni uko uramutse ufashe umwana wawe ukamutwika kandi ari wowe wamwibyariye, nta muntu mwafatanyije mu kubyara, byanze bikunze amategeko yakurikirana kubaza ngo umwana watwitse si uwawe, ahubwo umwana iyo umubyaye ahinduka uw'igihugu. Uyu rero nk'uko umwana iyo umubyaye ahinduka uw'igihugu, ni nako n'Imana yaturemye turi abayo. Ntabwo turi abacu ngo twigenge, ntabwo turi abacu ngo twikore uko dushaka. Urwo ni urugero rumwe rwabikwereka. Urwa kabiri, n'inka yawe waguze kandi urekuye ku isoko ari iyawe, basanze wayitemye ukayica amaguru, n'urugero ukayica amaguru, bagasanga inka yawe wayiciye amaguru, ukavuga ati inka yanjye rero nabonye nta kindi kikwiruse kwica amaguru, mbarwe hari bakwihanganira. Uko biri kose waba wangije wahanwa. Arakoze cyane. Rero nicyo Imana yavuze, iravuga ngo ntabwo turi abacu ngo twigenge. Kubw'ibyo rero niyo mpamvu igituma iyobokamana rihura ni iyobokamana rizima, ryita no ku mubiri muzima,
nuko Imana yaduhaye imibiri yacu ngo tuyirinde, tuyibungabunge, tuyisigasire, tuzayimurikira Imana ari imitaraga. Iyo rero twiyangirije kuko tutari abacu, byanze bikunze Imana ibizatugyoza ibyo twakoze twiyangiriza ku munsi w'amateka. Niyo mpamvu rero iyobokamana rizima ryita ku mirimo mizima. Wenda kugira ngo mwene data akomerezeho, mu gitabo cyitwa ni Zaburi y'117 guhera ku murongo wa 17 kugeza ku murongo wa 21, niho hatubwira ngo ibirimo ari bibarizwa ibicumuro byabyo, bigahorwa ibyo kurya iyo biva bikajya, ngo bikegera amarembo y'urupfu, ngo bagatakira Uwiteka nawe akabakisha ijambo rye. Mu yandi magambo, tujya tubabazwa ariko tuzi ingaruka z'ibyo twakoze. None twazira za ngaruka z'ibyo twakoze, ngo Imana mu kudukiza ikongera kohereza rya jambo, cyangwa se ikongera kutugarura kuri bya bindi twishe yatubwiye, ikatubwira ngo burya icyatumye urwara igifu ni uko warakaye, ni uko wanze mugenzi wawe. Kubw'ibyo ikongera kukugarura gukunda mugenzi wawe kugira ngo ubone uko wakira cya gifu. Noneho niyo mpamvu rero iyobokamana rizima ryita no gutuma umubiri wabo muzima. Ni ibyo ngibyo mwene data murakoze. Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Nibura tubonye ko iyobokamana nzima ijyana n'umubiri muzima. Rero reka tujye mbere twihute tuze kugera ku nsanganyamatsiko yacu. Nuko iyo dusomye mu gitabo cy'itangira igice cya mbere umurongo wa 26, naho tubona ko Imana yaremye umuntu atunganye, afite ishusho yayo ndetse ameze neza. Ubwo Imana yaremye umuntu ufite igifu kizima, ufite amagufa mazima, ufite n'umutima muzima ndetse n'impyiko nzima cyane. Nibyo koko, na Dawidi nawe yarabibonye, arabyandika mu gitabo cya Zaburi 139, aravuga ati ndagushimira kuko wandemye mu buryo butangaje. Kandi koko bwari butangaje. Aravuga ati ndagushimiye ko wandemye mu buryo butangaje kandi buteye ubwoba. Ubwo Dawidi nawe yaramaze gusobanukirwa ko Imana ariyo muremyi we, ariyo yamubumbye, ariyo yamuhaye uruhu ndetse n'inyama, nk'uko Yobu nawe yabivuze mu gitabo cya Yobu igice cya 10 umurongo wa 11, niho avuga ngo ndagushimira ko wanyambitse uruhu n'inyama. Arakomeza ati ndetse n'igikanka cyanjye ntago wagihishwe. Bivuze ngo Imana niyo yaremye ingingo zacu ndetse biranashoboka cyane. Mbese ikibazo gito twabaza ni iki? Mbese Imana yaremye umutima, Imana ikarema impyiko, Imana ikarema ibihaha, yayoberwa ibyakwangiriza cyangwa ibyafasha ingingo yaremye? Oya, mbese buriya nk'uko umuntu wakoze imodoka, iyo umuntu akoze imodoka akayiha moteri, ariko iyo moteri akaba azi yuko imodoka yakoze wenda izajya inywa mazutu cyangwa se izajya inywa esanse, ubwo wenda ubwo bitewe n'ubwoko bw'ibikoreshwa mu bijya mu modoka, cyangwa se bitewe n'ubwoko bw'amavuta y'imodoka inywa. Kubw'ibyo bisobanuye ko n'Imana yaremye umuntu, yari izi ibyo umuntu agenewe. Iyo rero umuntu ahinduye agafata ibitakwiye cyangwa se bitajyanye n'ibyo agenewe, byanze bikunze ararwara. Ibyo rero niyo mpamvu buriya kugira ngo tunayibone, Imana imaze kurema umuntu ntabwo yaterereho, ahubwo itangiye igice cya mbere umurongo wa 29 yamushyiriho ibyo yagomba kumutunga. Acumuye ntiyagarukira, iravuga ati ariko uyu muntu yaratunzwe n'imbuto, ariko ubwo yacumuye reka tumwongere n'imboga. Imboga azazikuramo imyunyungugu, azazikuramo n'ibindi bitandukanye bizamufasha kugukingira indwara zitandukanye. Byumvikana rero ko Imana yari izi byamugira neza. Ubwo yari izi byamugira neza bikamugwa neza bikamuha ubuzima, yari izi byamutera uburwayi, ntabwo byari byasigaye. Kuko iyo uzi ikigwa neza ikintu, uzi n'ikigwa nabi. Imana rero yari bisobanukiwe. Murakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Birumvikana Imana yaremye umuntu izi n'imugirira akamaro, nk'uko koko yabyanditse mu gitabo cy'Itangiriro ni igice cya mbere umurongo wa 29, aho Imana yahaye ababyeyi bacu ba mbere, mbese abakurambere bacu, irababwira ati dore mbahaye ibimera n'ibiti byera utubuto muri ngo bya Edeni bizaba ibyo kurya byanyu. Yari izi ko izo mbuto, izo mboga zizabagira akamaro, zizabaha imyunyungugu ndetse n'amavitamine. Ndetse si n'ibyo gusa, kuko n'Imana ubwayo yategetse Ezekiyeli igiye kumutumira, amubwira ati Ezekiyeli ngiye kugutuma, ariko hari ibiryo nshaka guteka ukarya. Biri muri Ezekiyeli ni igice ni icya 4 umurongo wa 9. Imana iramubwira ati noneho Ezekiyeli
wishakire ingano na sayiri n'ibishyimbo n'inkunde n'amasaka n'amashaza, maze ubishyire mu nkono imwe, ubicume bibinombe imwe. Iminsi uzaryamira urubavu uko ari 390, ibyo ari byo biryo uzarya. Ubwo uvuga ngo Imana yarimubwiye ati shaka ingano na sayiri n'amasaka n'inkunde, ubiteke ubishyire mu nkono imwe, iyi minsi 390 ugiye kugenda bizaba ibyo kurya byanyu. Mbese tubwire, iyo ndyo yari yuzuye cyangwa se Imana yari yibeshye? Oya, Imana ntabwo yari yibeshye, kuko yari izi yuko mu nkunde cyangwa se lentille, mu binyamisogwe yari izi ko azabonamo proteine, yari izi ko mu binyampeke azabonamo amavitamine, imyunyungugu ndetse n'isukari nziza y'umwimerere. Rero mu by'ukuri ibyo yari imuhaye ibyo kurya byuzuye byamufasha ku buzima bwe. Yego, urakoze cyane. Yego, Imana yari imuhaye indyo yuzuye, ndetse n'iyo minsi ni myinshi. Iyo minsi 390 ingahe yari myinshi, kandi ryari ifunguro agomba kurya. Rero urakoze cyane. Noneho bihuye n'ibyo Yesaya yanditse. Yesaya yarabyanditse mu gitabo cya Yesaya igice cya 38 murongo wa 19, niho bavuga ngo umuzima gusa niwe uzakogeza nk'uko nkogeza uyu munsi. Bivuze ngo uwariye neza, akamera neza, agafata ingingo ze neza, uwo niwe muzima, niwe ushobora no kogeza izina ry'Imana. Bivuze ngo umuntu urwaye igifu cyangwa se urwaye umutima ntabwo wamagarika imbere y'abantu ngo ababwirize, kubera ko yaba ari kubabara. Nta nubwo yajya muri korari ngo atere indirimbo aririmbe kubera ko arwaye. Ni ukuvuga ngo rero umuzima niwe wogeza Imana, ndetse akanabwiriza ubutumwa bwiza nk'uko Yesaya nawe yabikoraga. Noneho reka tujye mbere, nibura tubonye isano ya bugufi iri hagati y'ubukristo ndetse n'imibiri yacu ndetse n'imirire yacu. Noneho reka tujye nyirizina ku nsanganyamatsiko yacu y'uyu munsi, iza kutubwira uburyo umuntu yafata neza urugingo rwe rw'umutima. Mbese reka tubaze Valence, turagenda twungurana. Mbese iyo umuntu avuze umutima bwa mbere uhita wumva iki? Murakoze cyane. Iyo umuntu avuze umutima, numva inyama iri mu mubiri wacu, ariko ikaba ifite uruhare mu gupompa cyangwa se mu gutuma hari amaraso arakwirakwizwa mu mubiri, ariko ari bigizemo uruhare no kwakira ndavuye mu mubiri kugira ngo aze kubona uko ageranwa aho ari bwatunganyirizwe. Nkumva ari inyama Imana yaduhaye mu mubiri wacu kugira ngo igituma habaho umurimo wo kohereza amaraso mu mubiri no kwakira avuye mu mubiri kugira ngo aze kubona uko ajya gutunganywa ahinduka amaraso mazima. Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Rero iyo umuntu avuze ngo umutima, buri wese ahita yumva ngo ntabwo byasiga n'amaraso muri rusange. Nibyo koko, mu rwungano rw'amaraso cyangwa se ko amaraso agenda mu mubiri, umutima nawo ni ingenzi urimo, birumvikana n'amaraso ndetse n'imijyana n'imigarura nayo. Icyo tugiye kwibandaho rero ni ubungubu ni umutima. Rero tugendeye ku gitabo cyitwa More of Anatomy, ni igitabo cyigisha anatomy cyangwa se impagarike y'umuntu. Itubwira ko umuntu afite umutima ungana n'igipfunsi cye. Ubwo ufunze igipfunsi cyawe uko kingana uko niko nawe n'umutima wawe ungana. Ubwo bivuze ko abantu bafite igipfunsi gito ntibarenganye? Wenda siko twavuga, kuko hari igihe n'ikiganza gikura cyangwa se ntigikure bitewe n'uburyo gikoresha. Kuko nk'umuntu ukoresha ukuboko kw'iburyo kugira imbaraga kukanakura kuruta ukundi kuboko kudakora. Hari n'umuntu ukora siporo z'ukuboko gusa, ukuboko kukabyimba kukaba kunini cyane. Ariko mu busanzwe igipfunsi cy'umuntu nk'ubusanzwe uko kingana kigereranwa nuko umutima wungana. Ese ubwo abantu badukurikiye wenda ntiharimo bashobora kwibaza bati se niba birashoboka ko ngewe umutima wanjye mfite icyo kuba mfite igipfunsi gitoya, none nkaba umutima wanjye ubwo nawe ari mutoya, ubwo ntibyazangiraho ingaruka bikaba byazatuma ngira mporana amaraso makeya kubera umutima wanjye ari mutoya? Oya rwose ntago ari byo, ahubwo ni ikigereranyo cyerekana ko uko igipfunsi cy'umuntu kingana uko kimeze, uko umuntu ameze, uko igipfunsi cye kimeze, si cya kindi umuntu yateruye cyane ngo kibe kinini, ahubwo igipfunsi mu busanzwe niko kigereranywa nuko umutima w'umuntu ungana. Rero mbese ubwo muri magufiya ubwo ni igipfunsi cy'umuntu
uri normale, umubiri wakuze neza, nta kibazo yagize, nta bumuga bundi yagize wundi, atanakoresha umubiri uburyo budasanzwe ngo agire ibintu anywa bituma umubiri ubyimba. Ubwo mu yandi magambo nicyo bavuze. Nuko bimeze. Urakoze cyane. Urakoze. Rero umutima w'umuntu rero ku busanzwe w'umuntu mukuru upima hagati y'amagarama 250 ndetse na 350 nk'uko kino gitabo cyitwa More of Anatomy kigenda kibitubwira. Kinatubwira ko nibura umutima w'umuntu ku munsi ushobora gutera inshuro 1,100. Ni nyinshi. Umva ko ukora akazi gakomeye cyane. Rero tugendeye kumenya niba ahantu umutima uherereye, abantu benshi bazi ko umutima uba mu gatuza. Nibyo koko uba mu gatuza. Ariko buriya mu gatuza harimo ibice byinshi. Ko muri kino gice cyo hagati bita mediastinum gifitemo ibice bitatu. Hari cyo hejuru, hari cyo mu hagati ndetse hari n'icyo hasi. Icyo rero cyo mu hagati ni cyo umutima urimo. Rero 2/3 by'umutima wacu uherereye ahagana ibumoso. Niyo mpamvu umuntu ajya avuga ngo umutima wanjye uri ibumoso. Ariko buriya ni 2/3. 1/3 kiba gisigaye kiba kiri mu ruhande rw'iburyo. Ubwo bisobanuye ko abari bazi ko umutima uba mu ibere ry'ibumoso atari byo, ahubwo ni umugabane umwe uhaba. Mbese ni umugabane munini w'umutima niwo uhaba, ariko bitasobanuye ko n'ibyo utahakora. Urakoze cyane. Ni nk'uko mu mubiri w'umuntu umwijima uherereye mu gihande cy'iburyo cyo hejuru munsi y'imbavu. Niho uherereye n'igipande kinini cyawo kiri. Ariko hari n'agace gatoya kari ibumoso. Yego. Ariko nuko umutima nawe ni kumeze igice kinini cyawo 2/3 birengaho biba mu gihande cy'ibumoso. Yego. Ariko akandi gace gato nka 1/3 cyo giherereye mu buryo. Yego. Rero umutima twumvishe aho uherereye ni mu gatuza mu gice cyo mu hagati muri mediastinum cyangwa se middle mediastinum mu ndimi z'amahanga zindi, niho uherereye. Rero akamaro kawo muri rusange nk'uko bitubwiye ni kohereza amaraso mu mubiri wose, ndetse urayakira, wamara kuyakira ukayohereza mu bihaha. Mu bihaha niho ujya gufatira umwuka mwiza, amaraso yamara gufata umwuka mwiza akagaruka mu mutima, yamara kugera mu mutima, umutima ukongera ukayohereza mu mubiri wose. Sinzi wenda niba turi kujyana. Yego, ndumva nibyo turi kujyana, ariko aho umuntu ashobora kwibazamo ikibazo wenda ko mbona umutima ufite iyo gahunda bigenda gute kugira ngo kuvuze ngo urohereza amaraso anduka yakishyira kugira ngo ajye gutunganywa, aba yandujwe n'icyayo maraso kucyo cyenda kujya gutunganywa byaba byagenze gute? Urakoze cyane. Rero iyo tuvuze amaraso tuba tuvuze n'urujya n'uruza rugenda ruhaza ingingo z'umubiri wose. Ubwo n'uturemangingo ndetse n'izindi ngingo z'umuntu. Rero ayo maraso iyo ari kugenda muri urwo rujya n'uruza ajya mu ngingo zitandukanye, wenda ajya mu mwijima, mu mutima, mu bwonko ndetse n'ahandi, ubujyanyemo intungamubiri, ujyanyemo na oxygene, ujyanyemo n'ibindi ingingo zikeneye nk'amazi. Iyo ubijyanye rero aho amaraso aciye afata n'iyo myanda ingingo zakoresheje. Dufata urugero nk'uyu mwuka uwo twita carbon dioxide. Iyi ingingo zakoresheje umwuka wa oxygene mu rugendo bita respiration, cyangwa se mu guhumeka kugira ngo ingingo zibone umwuka, aho zifata isukari ya glucose rukayitwika rukoresheje oxygene kugira ngo zibone imbaraga izo bita ATP, kugira ngo iyo myanda y'ubuhumekero bw'ingingo yasigaye harimo n'uwo mwuka mubi kugira ngo isoke muri izo ngingo z'umubiri. Amaraso niyo afata uwo mwuka mubi akawufata akawuzana akawujyana mu bihaha. Noneho mu bihaha kubera ko harimo umwuka mwiza ibyo uhumekesha, bigafata uwo mwuka mubi wa carbon dioxide ugasohoka hanze, noneho bigahinduranya, noneho amaraso agafata oxygene. Ahantu haje ibintu byo gutwika, ndumva byo yaje ibintu byo gutwika byakomeye. Ubwo bisobanuye ngo wenda kugira ngo tubyumve no kudukurikirana wenda basanzwe ari abahinzi bajye bateka, ubwo bisobanuye ngo mu mubiri wacu haberamo gutwika. Bisobanuye ngo ubwo wenda niba ariko mbyumvise, ubwo bisobanuye twifashishije ikigero imvugo nshusho, bisobanuye ko umubyeyi wenda ajya afata
agacana inkwi, yacana hakaza kuboneka umwotsi. Ubwo n'umubiri wacu bifata ya sukari, wa mwuka oxygen ukagenda ukayitwika, wayitwika umusoro wo gutwika akaboneka carbon dioxide. Yamara kuboneka amaraso akavuga ati rero ibintu ntabwo byagumya kwibikamo hano, uyu mwotsi ntabwo nagumya kuwubika, ntawe uhitwika ngahisha umwotsi. Wa mwotsi ukazamuka ugasohokera mu bihaha. Aha, nuko bigenda. Urakoze cyane. Noneho rero maze kutubwira uko umutima ukora, woheje amaraso yagiye gusukurwa, andi yajyanywe mu mubiri ahatandukanye. Ariko se iyo nyama y'umutima ubundi bigenda gute kugira ngo ihore ikorwa ubuzima bwayo bwose ubudahagarara, ikoreshwa n'iki ubundi? Urakoze cyane. Ubundi umutima ni urugingo rutikunda, ni n'urugero rw'ubukristo abantu bagomba kwigiraho. Kuko umutima nubwo wohereza amaraso mu mubiri w'umuntu wose, urukohereza mu bwonko, rukohereza n'ahandi hose, ariko narwo umutima urohereza uwo wiha ari uko urangije guha n'izindi ngingo. Urohereza ukohereza ariko nawe ukaza kwiha mu nyuma, ariko wahereje n'izindi ngingo. Bivuze ngo ku bantu b'abakristo twigishwa ko tugomba kwita cyane cyane kuri bagenzi bacu, nk'uko bisobanurwa muri iriya jambo ryitwa joy. Ja ya mbere ni Jesus, o ni others, noneho ayi ni mingewe. Urumva ngo icya mbere ni Yesu, icya kabiri ni abandi, icya gatatu ni ukwita kuri njyewe, ngo nukuta ku Imana, ngakorera Imana, bwa kabiri ngakorera bagenzi banjye, ngiye nkaza kwiyitaho. Umutima rero niko ubigenza. Umutima ubwawo wifitemo ubushobozi bwo kwivanaho amashanyarazi awukoresha. Wenda turaza kutuvugaho utwo tuntu dutanga amashanyarazi y'umutima, nitwo bita nodes cyangwa se atria nodes. Wenda reka tubivuge gutya, umutima nk'uko tubibona umeze nk'ubuturo bwera, ufite ibyumba bibiri binini by'ingenzi. Nk'uko ubuturo bwera bwari ufite ahera n'ahera cyane, niko umutima nawe umeze, ufite ibyumba bibiri, nubwo buri cyumba gifitemo utwumba tubiri nacyo. Ni ibyumba bibiri, akumba ka mbere ariko bita utwumba tubiri twa mbere two bita atria, noneho ibindi byumba byo hasi bibiri aribyo bita ventricles. Noneho utwo tuntu dutanga umuriro w'amashanyarazi ukoresha umutima, atria nodes, tuba turi bwa mbere, tuba turi kuri ako kumba ka mbere k'uburyo ku mutima, ako bita atrium. Ako niko gatanga umuriro rero w'amashanyarazi ukoresha umutima wose. Ubwo nuvuga ngo umuriro w'amashanyarazi utangirira utwo bita atria nodes, nitwo tuwutanga ukamanuka ukajya muri icyo bita sino atria nodes. Ubwo n'utundi natwo turi hagati y'icyumba cya mbere n'icya kabiri, ukamanuka muri precangial tissues. Ubwo ni izindi ngirangingo nazo zijyana umuriro w'amashanyarazi mu mutima. Rero umutima ugakora bitewe n'ayo mashanyarazi yavuyemo, noneho ukabasha gupompa amaraso mu mubiri wose. Nibyo urakoze cyane, none wakomeza. Yego urakoze. Rero nk'uko twabivuze, Imana nayo nk'uko yatanze ingingo zitandukanye z'umutima, nabwo mu gukora kwazo byerekana ubushake bw'Imana. Wenda uraza kudufasha, turaza gusoma n'amagambo ari mu gitabo cyitwa Inama ku Busonga, cyanditswe na Ellen White, kuri chapitre yacyo ya 2. Kuko tuhasanga ko n'Imana nayo mu gutera k'umutima ndetse no gukora kuzindi ngingo naho harimo ububasha bw'Imana. Ni igitabo cyitwa Inama ku Busonga, ni cya Ellen White cyangwa se Counsel on Stewardship, ni cya Ellen White, ni chapitre ya 2. Yaranditse ngo mu gutera k'umutima ndetse no mu gukora kw'ibihaha aho hagaragara imbaraga z'Imana. Bivuze ngo mu gukora k'umutima, mu gukora kw'ibihaha nabyo bigaragaza imbaraga z'Imana. Bivuze ngo gutera k'umutima wawe, gukora kwawe kw'ibihaha no gukora kw'ingingo zawe, we nta ruhare ubigiramo, ahubwo bigaragaza iki? Imbaraga z'Imana. Kuko barakomeze baravuga ngo ngo no mu gutera kw'amaraso nabyo bigaragaza imbaraga z'Imana. Hasi barakomeza ngo tubereyemo umwenda Imana ku kintu icyo ari cyo cyose yaduhaye, mu bushobozi bwose yaduhaye. Nuvuga ngo mu gutera kw'amaraso, mu gukora k'umutima n'ibihaha ndetse n'ubwonko n'izindi ngingo, nabyo bigaragaza
ubushobozi bw'Imana. Bigaragaza ubushobozi bw'Imana. Rero nk'uko Imana yaremye umuntu atunganye, ikamuha ingingo zose nziza, kandi koko muzabisoma mu Rwanda rw'Abatesalonike igice cya 5:23, niho bavuga ngo Imana izaha umugayo umuntu izasanga umubiri we cyangwa se n'umutima we cyangwa se n'urugingo ze zarangijwe. Rero bavuga ngo Imana izakubaza igufa rizima, Imana izakubaza igifu kizima yaguhaye, ikubaza umwijima muzima. Wenda twanabwira n'abatwumva, iyo dusomye mu gitabo cya Hoseya igice cya 4 umurongo wa 11 haratubwira ngo ubusambanyi na vino y'umuce byica umutima. Bivuze ngo nitwiyangiriza tukica ingingo zacu zikamera nabi zikarwara, Imana izabitubaza cyane rwose. Imana izabitubaza. Rero nta kindi tuba turi kwigisha abantu, ni ugufata ingingo zabo neza kugira ngo imibiri yabo ishime Imana. Nk'uko wabidusobanuriye, ntabwo turi abacu ngo twigenge, twaguzwe igitambo cyinshi, ndetse birananditse no muri gitabo nza kubona hano kivuga ngo twaguzwe igiciro cyinshi, ngo Imana yaguze ubushake bwacu, ubushobozi bwacu, igitinyiro cyacu ndetse n'igishyika cyacu, ngo byose Imana yarabiguze. Rero tugomba kubaha Imana bitewe nuko inakoresha ingingo zacu kandi nawe ubwacu ikaturinda. Wenda ndakubaza ikibazo kigufi, mbese igihe cyanze gukora, umutima we wakora neza? Oya, ntabwo igihe cyakora, nako umutima ntabwo wakora neza igihe cyanze gukora, kuko birakorerana. Nkuko bidusobanuriye, wa mwuka mwiza oxygen kugira ngo uboneke, nuko umutima ufata amaraso yari yanduye ukayohereza mu bihaha kugira ngo atunganywe, ukayazamura, umutsi utwara amaraso ukanyuza ku bihaha, bikagurana, mbese ikavuga ngo reka nkwakire byanduye, njyakire njye kubisohora, nanjye nguhe ibyiza nkuguranire, ubijyane mu maraso bigiye gukoreshwa n'umubiri. Uko bikorerana rero, ntabwo byashoboka yuko umutima wakora neza ibihaha biramutse byanze gukora neza. Murakoze. Urakoze cyane. Wenda na Paulo nawe yabibwiye Abakorinto, arababwira ati mumenye ko ingingo ari nyinshi mu mubiri w'umuntu ariko zirakorerana. Bivuze ngo nubwo umutima nawe ukora akazi gakomeye ko kujyana amaraso mu mubiri w'umuntu, nawe ufite izindi ngingo zawufashije. Bivuze ngo aha niho Kristo bugaragarira, icyo waba ushoboye cyose, nubwo waba uzi kuririmba neza, nubwo waba uzi kubwiriza neza, ariko birasaba ngo na mugenzi wawe wagusengeye kugira ngo ikinyabiziga wagenze mujya kubwiriza nacyo kigereyo neza, nawe afite akandi kamaro gakomeye. Kandi koko mu itorero hakora impano zitandukanye, no mu mubiri nako bigenda, ingingo zose zirakorerana. Igihe cyanze guha amaraso umwuka mwiza, birumvikana n'umutima nawe wahagira iki ibibazo, kubera ko birumvikana nubwo uha ingingo zose amaraso, nawe uriha binyuze mu dutsi tutujyana bitwa coronary arteries. Nimba wiha rero, nawe wakwiha amaraso yanduye ubwo, kandi nabwo nawe wacika imbaraga. Wenda twibutsa n'abantu ko umutima wacu inyama ukozemo itandukanye n'izikoze mu nyama zisanzwe, kuko inyama z'umutima nizo bita cardiac muscles, zitandukanye rero n'izindi nyama zikoze ziri ku kuguru, ziri ku itako cyangwa ziri ku kivu, ziri ku gifu. Izo rero zifitemo ubushobozi bwo gupompa amaraso cyane, bivuze no kweduka cyane. Bivuze ngo zikenera iki? Imbaraga, ugakenera n'iki? Na oxygen. Rero ubwo impyiko cyangwa se n'umwijima utabihaye glucose ngo bikoreshe, ngo nayo n'igihana cyo kibiha umwuka mwiza wo gutwika iyo sukari, bivuze ngo nta mbaraga nawe wabona. Wenda tuributsa n'abadukurikiye ko umutima ukora muri cycle ebyiri. Umutima hari icyo bita ngo ni systole, ni cycle umutima upompamo, ukoresha imbaraga ugapompamo. None hari niyo bita diastole, yoho usa nkaho uruhutseho kuzura, uraruhukaho
ukongera ukahita ugira ute utera cyane. Ariko umutima buriya ugira n'utuntu bita ngo turandarye, two bita ngo ni varu. Utwo tutuma amaraso avuye mu gice kimwe ajya mu kindi atagaruka. Nk'ubu dufata urugero, amaraso aramutse yinjiye mu gice cy'iburyo cyo hejuru cyo bita right atrium cy'umutima, akinjira avuye mu mubiri wose, ubwo azanywe n'umugarura bita ushobora kuba ari superior cyangwa inferior vena cava, ukayuzana ukazana ayo maraso akaza muri right atrium. Ayo maraso aje, urumva ngo araza akajyamo mbere yuko ajya mu gice cyo hasi cy'umutima cyo bita right ventricle. Hari akarandarye kari hagati y'icyumba urumva cyo hejuru gito nicyo hasi kinini. Aho karandarye cyangwa se valve, iyo amaraso agiye mu gice kimwe cyo hepfo atuma amaraso atagarukamo. Ubwo bisobanuye ngo ni nk'ibyumba bifunga, ni nk'amarembo akingurira akanakingura, agakinga akanakingura ibyinjiye kugira ngo byinjire ariko ntibigaruka aho byari bivuye, ariko bikemera ko ibindi bisohoka. Ubwo bisobanuye ngo bishobora gukingura, yamara gukingura akabagirwa gukinga, byagiye gukinga niho hahita haba ikibazo cy'uko yagaruka ahantu avuye. Urakoze cyane. Gusa ariko aho ni uko umutima w'umuntu mukuru ukora, cyangwa se ku mwana utari mu nda. Ku umwana uri mu nda ho biba bitandukanye, biba bitandukanye nagaruko biba bimeze. Ubwo se byaba biterwa n'iki kugira ngo wenda umwana bibe bitandukanye? Ni uko umwana atari umuntu cyangwa ni ikindi kintu? Uko bimeze, iyo umwana ari mu nda abagaburirwa buri kintu cyose na mama we, yaba umwuka yaba ibyo kurya. Rero umutima w'umwana uwo ubutandukanyeho cyangwa circulation y'umwana uri mu nda bitandukanye n'iy'umuntu mukuru, kuko umwana we nago ubushobozi bwo gukora k'umutima bwe babuhanye n'ubushobozi bw'umuntu mukuru, kuko amaraso yo akinjira mu gice cyo hejuru cy'iburyo cy'umutima iyo arakomeza yo akagenda atoherejwe mu gice cyo hasi. Rero umutima w'umwana wo utandukanye n'uwo umuntu mukuru. Rero ubwo bisobanuye ngo wenda kugira ngo nadukurikiye babyumve neza, ubwo sinzi impamvu uri gushaka kutubwira yuko ubwo umwana amaraso ye abagaburwa na nyina, ubwo oxygene abona nuko amaraso ya nyina yaturutse kuri nyina yaje afitemo oxygene, n'imyanda yakoze ariyo mwanda carbon dioxide nawo ukaza kugaruka mama wakawakira akamufasha kumusohorera. Bikaba bivuze ko ibihaha bye bitaratangiye gukora ngo bimuyungure ya maraso, igihe cyose kiri mu nda aba kiri gukoresha uburyo bunyuze mu wundi muntu, n'uburyo buri indirect ahubwo butari direct muri we. Nicyo bisobanuye yuko amaraso ye none aba atayisukurira ahubwo yasukura binyuze ahandi. Yego murakoze. Urakoze cyane. Rero ngira ngo tumaze kuvuga muri rusange uko umutima umeze nuko ukora, ndetse tunabonye ko mu gutera k'umutima no mukora kubihaha byose ari imbaraga z'Imana. Rero ubwo turabibonye, tubonye uko ukora nuko umeze, sibyo? Noneho mureke tujye mbere tuze kurebera hamwe nibura uko umuntu yafata umutima we neza, ndetse tunarebe n'ibibazo umutima ugihura nabyo n'ibiwangiriza. Rero turaza kujya mbere, uraza kudufasha kugira ngo tuze gukomeza. Birumvikana umutima nimba ufite akamaro gakomeye gutyo uba ugomba kwitabwaho, ukarindwa, mbese ukabungwabungwa kuko ufite akamaro gakomeye. Rero reka uraza kudufasha kugira ngo tuze gukomeza mu buryo umuntu yarinda umutima we, ndetse n'ibyo kurya byiza bijya bifasha umutima kugubwa neza. Noneho nitubibona hanyuma noneho turaza kubona na bimwe biza byangiriza umutima wacu. Yego urakoze. Mu by'ukuri wenda umutima nk'uko bamaze kubisobanura ni inyama nziza ariko ifite akamaro mu mubiri wacu, nk'uko batweretse ko kuva umwana mu gihembwe cya mbere umutima umaze gukorwa, mu gice cy'umweru cya gatanu nibyo umaze kurema umutima, ubwo utangira gutera kugeza igihe umuntu azapfira. Ubwo iyo umutima uhagaze n'ubuzima bwawe buhagaze, keretse igihe hakozwe ubutabazi bwihuse umutima ugashiturwa, n'ubundi nk'uko babitweretse umutima ugumya gutera kugeza igihe umuntu azavira ku isi. Rero iyi nyama iteye uko nguko ifite ibyitwa cardiac muscle, cyangwa se ni imihore cyangwa se ni imikaya
ariko ifite imbaraga yikoresha, ariko igakenera ingufu zakomotse muri ya sukari twariye, wa mwuka mwiza wa oxygene, igaburirwa ibyiza bitandukanye biyifasha, ari byo bikurikira. By'umwihariko cyane cyane inyama y'umutima, inyama y'umutima ikeneye bwa mbere na mbere imbuto, ariko mu mbuto ikeneye inyama y'umutima cyane cyane hazamo aya moko y'izi mbuto, hazamo ni pome. Pome ni imwe mu mbuto nziza, ariko ku mutima nimwitegereza muzabona ko ijya kugira ishusho gato y'umutima ho gatoya. Ubwo niyo mpamvu mu mbuto inyama y'umutima ikeneye na pome irimo. Icya kabiri, inyama y'umutima ikenera imbuto ziza zizwi nk'ibyitwa imitima y'imfizi cyangwa se cherry moya mu cyongereza. Impamvu wenda tubivuze, hari aho bashobora kuba bafite amahirwe yo kuba bazibona byoroshye, cyane ko abadukurikiye baba bagenda ahatandukanye bafite n'ubushobozi butandukanye ku buryo bashobora kuzibona n'ahatandukanye. Iyo narwo ni urundi rubuto inyama y'umutima ikenera, ariko nziza cyane ku buzima bw'umutima nk'inyama. Ikindi ni uko iyi nyama y'umutima ikenera imbuto zirimo imineke. Igihe umuntu afite ikibazo cy'isukari nyinshi mu maraso, kimwe n'iyo cherry moya cyangwa se umutima w'imfizi, bitewe n'uko imineke nayo igiramo vitamine B ya 6, ikagiramo B ya mbere, B ya kabiri, vitamine E na B ya 9, ariko ikagiramo imyunyungugu nka potassium, magnesium n'ubutare, bituma iyi nyama y'umutima iyi myunyungugu iba myiza cyane. Impamvu ni uko ibintu byose bituma uturemangingo twiyongera, uturemangingo cyangwa se bizi nka vegetable fibers, bituma iyi nyama y'umutima ikozwe nayo n'ibimeze nka imikaya ikomeye, kuko ni imikaya ikomeye, ntabwo yoroshye nk'indi mikaya, irakomeye kuko igira elasticity cyangwa se kumera nk'ikweduka, bikayifasha mu gupompa amaraso. Bituma rero iyo ibonye potassium, ikabona vitamine B ya 6, ikabona vitamine B ya 9, ikabona ndetse n'ubutare na magnesium, bituma inyama y'umutima iguma gukora neza. Kubw'ibyo niyo mpamvu iyo ubuze umunyu wa potassium, umutima ushobora kugira ikibazo, ukaba ushobora no kubyimba. None rero niyo mpamvu ibikeneye. Ibindi turavuga ni ibinyamavuta. Muri rusange ibinyamavuta umutima urabikeneye. Nituvuga ibinyamavuta, nk'iwacu inaha tumenyereye ubunyobwa. Impamvu nuko bugiramo imyunyungugu nka zinc. Zinc nayo ni umunyungugu ariko uba mwiza ku nyama y'umutima nawo ku kigero cyiza. Ariko kandi inyamavuta bimwe na bimwe bikagiramo amavuta meza. Amavuta meza akaba ari amavuta afite uruhare mu gufasha itwarwa ry'amaraso agaburira umutima. Impamvu baravuze ngo, nk'urugero baravuze ngo macadamia and their oil are heart friendly foods because of the characteristic of their fats which lower cholesterol and improve blood circulation through the coronary arteries. Nk'izitwa macadamia n'amavuta yazo bitewe nuko byoroshya cyangwa se bigabanya urugimbu cyangwa se amavuta mabi aziba imitsi, bigatuma n'amaraso atembera neza mu mitsi igabura umutima. Ya mitsi batubwiye igabura inyama y'umutima itwara amaraso neza akabasha kugera ku mutima, ya nyama y'umutima ikabikora neza. Ubwo mbese n'indi nyamavuta muri rusange bizamo nk'izitwa za walnuts, nazo bijya bibaho bikaboneka ku masoko hacururizwa mu masoko atandukanye, mu supermarket cyangwa se ndetse n'ahacuruzwa inyunganamiri hatandukanye. Ibi bikaba bibasha kuboneka, bikaba byafasha umutima. Impamvu nk'izi nuko zigiramo ibyitwa acide linoleic cyangwa se linoleic acids. Ni amavuta azwi nka omega 3. Ni amavuta meza ku mitsi, yaba imitsi y'ubwonko, yaba imitsi itwara amaraso, ariko by'umwihariko cyane cyane noneho kwino nyama y'umutima kugira ngo ibe ikora neza. Niyo mpamvu rero mu kurinda umutima wacu, iyo tuwugaburiye neza tukawuha ibyo ukeneye, birawufasha kandi ugatuma umera neza. Ariko tuzirikane yuko hari n'iby'iwacu byinshi tubona byiza nk'urunyogwe. Impamvu urunyogwe, amashaza mu yandi magambo ariko akiri mabisi, reka yose najya yera ntitukayarangize ku isoko. Ahubwo tujye tuzirikana yuko buri inshuro nyinshi bijya bivugwa ngo umuhinzi cyangwa se umworozi, ngo umuntu yorora inkoko ariko amagi yose akamara ku isoko atazi ubwiza bw'igi. Ubwiza bw'igi bukamwenywa
n'umuguzi ariko umworozi atazi ubwiza bwayo. Reka twe kujya tumera uko, ahubwo amashaza niba yeze tuzirikane ngo rwa runyogwe ni rwiza ku mutima kuko rufitemo potassium, rufitemo twa turemangingo ndodo cyangwa se bizwi nka vegetable fibers, ni rufitemo vitamine B ya mbere. None iyo tubibonye ndetse na B ya 9, iyo tubibonye umutima wacu ubasha gukora neza kandi ukagubwa neza. None rwa runyogwe iyo turuhuje n'ibirayi, bibi byo kurya byiza by'umutima bigatuma umutima ukora neza kandi tukawurinda kwangirika. Rero niyo mpamvu iyo umuntu agabura neza inyama y'umutima aba yizigamiye cyangwa se aba yiteganyirije ko amaraso azakwirakwira hose atandukanye ku kigero gikwiye kandi cyiza. Murakoze. Urakoze cyane muvandimwe. Nibura turi kubona neza uburyo umuntu yagira imirire myiza, uburyo neza yafata urugingo rwe rw'umutima neza. Nk'uko twabivuze, umutima ukoresha amashanyarazi. Nta kindi rero kirabura kirenze kuvuga ngo harimo potassium ndetse na sodium, cyane cyane potassium muri izo mboga n'imbuto tuvanamo. Iriya potassium niyo ituma umuntu umutima utera neza, kuko iyo umutima w'umuntu udatera neza yabuze potassium nicyo bita ibyo bita ngo arrhythmia, ni nko guhumbaguza k'umutima, umutima udatera neza ku buryo buri regreye. Utera wenda ku bantu wenda bijya ku bantu bazi kwinterpreta, wenda hari icyo bita ECG, ni uburyo umuntu ashobora kureba uko umutima utera ariko akoresheje imashini zindi. Hari imashini zifasha gukora, bakagushyiraho utuntu hano, bakakomekaho utuntu tumeze nk'udupesi. Ku bantu babikoreye barabizi, hano mu gatuza bakadushyiraho, ukabona ku mashini hariho utuntu tw'uturongo tugenda tumanukura twongera tuzamuka, twe twita ECG. Ubwo mu yandi magambo ni imashini yabugenewe ishinzwe kureba uburyo bw'imikorere y'umutima, bw'amashanyarazi y'umutima uko ari gukora, mbese uko umutima mbese uko imikorere yawo uri kugenda. Rero biba ari byiza iyo ubona bimeze neza, ariko iyo utariye cyane cyane nka potassium, icyo gihe biba ari ikibazo. Amashanyarazi y'umutima ntago atera neza. Rero hari n'ubundi buryo twavuga ngo imibereho yacu cyangwa se ibyo twakwita lifestyle bijya bifasha umuntu kugira inyama y'umutima ye imeze neza, kuko irakora cyane irakora cyane. Noneho nka kimwe mu bintu by'ingenzi byafasha umuntu kugira umutima mwiza ni ukugira uburyo yaringaniza imihangayiko, just to manage stress. Ukagerageza ukagabanya imihangayiko, kubera ko iyo umuntu agize umuhangayiko igihe kinini hari imisemburo y'umubiri bizamura. Urugero nka cortisol cyangwa se catecholamines. Izi cortisol ndetse na catecholamines, ubwo na adrenaline na noradrenaline. Iyi misemburo ubwo ni imisemburo ishinzwe kugenzura ibijyanye n'ubwoba n'ibindi bitandukanye na stress. Iyo uhora uhangayitse rero imisemburo ihora izamutse, kandi nka cortisol no ku ruhu irahakora ndetse no mu mazi irahakora, kuko ituma umuntu abigikara cyane niyo yanarakaye, kuko ikorana na za melanin producing glands. Ubwo mu yandi magambo ari kutubwira ngo uyu musemburo wa cortisol iyo wiyongereye ukaba mwinshi mu maraso utuma ibara ry'uruhu rishobora kuzamuka rikiyongera, umuntu akaba yagikara cyangwa se na bya bihe bikaba byazamuka mu maso, bitewe n'uko batubwiye ngo mu yandi magambo ituma hari imihindagurikire y'umubiri ishobora guhita ibaho ako kanya utari ufite, kubera ko umuntu agize stress. Rero iyi misemburo ituma n'umuntu abigikara nka cortisol ituma n'umutima utera cyane, kuko ifata imitsi igasa nk'aho ikanyaraye, cyangwa ibyo bita vasoconstriction. Ubwo imitsi yacu itangiye kuba mitoya, amaraso gutambukamo bikagorana. Umutima urumva hano uterana imbaraga nyinshi, bikaba byakuzamura umuvuduko w'amaraso uri mu bintu bita ngo silent killer. Mbese ukaba ari ufite ingorane z'uko ushobora gupfa mu buryo butunguranye utanabizi. Rero kugira stress ni bibi cyane. Reka abantu twige kugerageza kumanaginga stress zacu, cyangwa se ubwo bari kutubwira ngo reka abantu twige kumenya kubana n'impagarara, tumenye ko tuzigenzura igihe hari biduhangayikije cyangwa se bitugoye mu bitekerezo, twige kumenya kubyoroshya, tubiture Yesu, cyangwa se iyo twige kuba abantu bazi kurekura ibigiye
no kwakira ibije vuba bitatuvuye mu bitekerezo. Urakoze cyane kuko wenda ndatanga nk'urugero rumwe Ellen White nawe yabivuzeho mu gitabo cyitwa Human Personality Character and Personality, yabivuzeho mu gice cya intekerezo imico n'ubumuntu, yabivuzeho mu gice cyaho cya mbere aravuga ati nimba ufite inama wari ugiye mu nama ukumva urarakaye iyo mu gihe uyireka. Yarabivuze ati ntujye mu nama ukumva urarakaye cyangwa ufite stress nyinshi wanarakaye ujye ubireka. Aravuga ati numva ufite umujinya warakaye ufite stress ujye ujya mu ishyamba ufate intorezo yawe ugende wasi igiti uzagaruka umeze neza ugize ute umeze neza, aho kugira ngo ujye mu nama cyangwa ujye kubonana n'abandi bantu, kuko kujya guhura n'abantu ufite stress wahangayitse wanarakaye wangiza byinshi cyane. Ubwo ni wowe ubyangije kandi mu mubiri wawe babyangiritse cyane. Ubwo rero gukora kuri stress ndetse n'imihangayiko dore ko muri isi yacu yeze ibyo byangiriza urugingo rwacu rw'umutima. Ikindi kintu cy'ingenzi cyadufasha gufata neza urugingo rw'umutima, reka abantu twirinde itabi. Reka itabi kuko ryangiza imitsi. Ubwo ni imijyana n'imigarura y'iki y'amaraso. Ubwo iyo mijyana iyo yangiritse wenda ikaba mito cyangwa ikaba minini cyane bigora umutima kuko niwo utanga imbaraga zijyana imigarura ndetse n'imijyana y'amaraso yacu. Ikindi reka by'umwihariko cyane cyane nk'uko bivuze ubwo bisobanuye ngo reka tuzikane ko batwe ko hari imitsi igabura umutima. Nimba ya mitsi igabura umutima yagabanutse ikaba mitoya, umutima ukaba utari kubona amaraso ahagije nawe ubwaho utari kugaburirwa neza, uzamera nk'uri gushaka kugira ngo ugabure izindi ngingo ariko wowe ushonje wishakamo imbaraga, bityo uzatera cyane kugira ngo urebe ko wabikora. Nutera cyane bizasoza ushobora kurwara cyangwa se akaba havamo no kubyimba ku mutima. Urakoze cyane. Ikindi tutabura kuvugaho, reka abantu twige kugenzura ibiro byacu. Kuko uko wiyongera ibiro cyangwa reka mvuge BMI. BMI ni uburyo umuntu afata uburebure bwe akabugereranya n'ibiro bye. Reka abantu bige gufata neza ibiro byabo. Ariko icyo ngicyo cyo ndumva uragisobanura wenda kugira ngo n'umuntu uri kutwumva ariko atazi ibyo bya BMI. Ubundi BMI ni iki? Tubose bya bindi BMI urakoze cyane. Ese wasobanura BMI ubundi mu magambo magufi arambuye n'umuntu uri kutwumva amenye nuko yamenya yabisobanukirwa. Urakoze cyane. Ibindi BMI ni body mass index. Ni uburyo umuntu agereranya uburebure bwe ndetse n'ibiro bye. Ukuntu bigenza ufata ibiro byawe ukagabanya uburebure bwawe. Ubwikube bw'uburebure bwawe ni uburebure bwawe ariko inshuro ebyiri. Ubwo niba mfite wenda metero imwe na santimetero 75, ubwo ndafata rimwe n'ibice 75 nongere nkube rimwe n'ibice 75. Igisubizo mbonye ngishyire ku ruhande. Mite mfata ibiro byanjye njye ku munzani. Wenda mfite ibiro 62. Mfata ibiro 62 ngabanye igisubizo nayo nabonye aho ngaho. Ubwo icyo nza kubona iyo nsanze kiri hagati ya 18 na 23 aho ngo ndavuga ati meze neza. Iyo nsanze kiri munsi ya 18 mba ngomba kongera imirire yanjye n'iminywere ndetse nkitwara neza nkubaha n'Imana ikamfasha nkagira amagara mazima. Ubwo wabisobanuye ko nanutse cyane. Nagaruka twabivuga wenda mba mfite ibiro bidahwanye n'uburebure bwanjye, ariko nsanze ndi hejuru ya 23 nageze 27 hejuru ya za 30. Icyo gihe uburebure bwanjye ntago buhanye n'ibiro byanjye. Ubwo mba natangiye kubyuha cyane cyananutse cyane. Kandi iyo nabyibushye cyane byongerera umutima imbaraga wo gukora. Uvuze ngo umutima ukoresha imbaraga nyinshi kugira ngo ubashe guhaza ingingo zabaye nini zabyibushye cyane. Rero reka twige kugenzura ibiro byacu. Ikindi cyafasha wenda ubwo reka ubwo kugira ngo tubyumve neza, ubwo baratubwiye ngo ni byiza kumenya ibiro byawe. Wamara kumenya ibiro byawe ufite ugafata ibiro byawe ukagabanya ubwikube bw'uburebure bwawe. Mu yandi magambo batubwiye ngo ni ya metero ufite na bya bice birengaho. Ukubye ya metero ufite na bya bice birengaho. Ubwo nibyo byita ubwikube. Ugafata bya biro ufite ukagabanya bwa bwikube bwa burebure bwawe. Icyo ubonye iyo kiri hagati ya 18 mbese na 23 nta kibazo. Iyo kiri guhera 24 kuzamura hejuru ubatangiye kujya mu bantu bafite ibiro biri kurenza urugero.
watangiye kujya munsi ya 18 ukaba ari mu bantu bari kugira ibiro biri munsi y'ibikenewe. Kubw'ibyo ubwo baratubwiye ngo ni byiza kubigenzura. Reka mu yandi magambo ari kutubwira ngo ntabwo siporo zireba abantu mu mujyi gusa, ntabwo zireba hari umuntu abona akabati bari kuganya amavuta bari amafiriti we. Hari kandi nawe hari igihe kumenya kubipimisha, wenda niba bari aho bari gukora siporo bari kubipima, yenda ari amahirwe bari kubona, ukamenya nawe uko uhagaze, kumenya uko umubiri wawe uhagaze. Ubundi nta muntu ugira amahoro nk'umuntu udafite amakuru. Urumvikana umuntu udafite amakuru aba afite amahoro pe. Ubwo bisobanuye ngo rero uramutse ugiye ugapimisha ukamenya ko uhagaze, wavuga ati kumbi ibiro byanjye byamaze kuzamuka handi bambwiye, ngiye gutangira niga ukuntu nabishyira kuri gahunda. Murakoze cyane. Urakoze cyane Valence. Rero reka mu gihe dusigaranye tugikoreshe neza, tuvuge ku bintu bibiri bijya byangiriza umutima ukagira mbese ukagira ubuzima bubi. Turaza kuvuga wenda ku bintu bibiri cyane cyane, wenda uraza kudufasha. Turavuga wenda icyo bita ngo ni umuvuduko ndetse no gucika intege k'umutima, icyo bita cardiac failure. Uraza kudufashaho kugira ngo tuze kubigendanamo neza. Rero mureke dukomeze, tuze kuza aho tuzadusoreza, tuze kuvuga ku buryo umutima ubangamirwa bitewe n'uburyo umuntu ameze, cyane cyane tutavuze ko iyo umuntu afite umuvuduko w'amaraso cyangwa se iyo umuntu afite umutima ufite intege nke, bivuze ngo uba ugikora ariko ufite intege nke, bivuze ngo mu mubiri ntabwo uri kujyanamo amaraso ahagije. Rero reka dusabe Valence adufashe ku cyo tumenyereye nk'icyo bita ngo ni umuvuduko w'amaraso. Urakoze. Murakoze cyane. Mu by'ukuri umutima ufite abanzi benshi. Mu by'ukuri rero abo banzi batandukanye b'umutima hazamo itabi, inzoga, ubuzima budakoresha umubiri, ndetse hakazamo iherekanyamurage ririmo abarwaye umuvuduko mwinshi w'amaraso. Arikubwira ko nawe ufite uko ukwiye kwitwararika kugira ngo ubashe kuzagira amagara mazima. Hakazamo ndetse umubyibuho mwinshi w'ikirenga nk'uko babitubwiye, ndetse n'urugimbu rwinshi mu maraso. Ubwo tubwiye ko iyo dukoresha amavuta menshi muri wacu tuba turi mu ngorane zo kuwangiriza. Ndetse rero hakazamo n'indwara zibasira umutima ariko ziturutse ku bishyika, amarangamutima n'impagarara, ari byo batubwiraga. Ariko noneho icyo tugiye kureberaho ni umuvuduko mwinshi w'amaraso, nawo ni umwanzi w'umutima. Mu by'ukuri impamvu witwa umwanzi w'umutima ni ukubera iki? Nuko mu buzima busanzwe umuvuduko w'amaraso, ubundi umutima usanzwe ufite ikigero uteraho gisanzwe, aribyo badusobanuriye byitwa systolic pressure. Ni igihe umutima wohereje amaraso, icyo gipimo ikiri normale gisanzwe kikunda kubarwa hagati byibura kuva ku 120 kugera ku 100. Mu gitabo cyitwa ubuzima dukomo amabanga 101 y'imibereho myiza, 101 Secret to a Healthy Life, niho watubwira yuko hagati y'120 n'129 kitwa systolic pressure cyangwa se cyagiye umutima wohereje amaraso, ni bisanzwe biri normale, icyo bitwaye. Ariko hakaba byitwa normal high, ni biri normale ariko byazamutsemo gato, ni hagati y'130 kugeza 139. Hose biba bikiri normale, ariko aho ngaho bugeze muri normal high. Ubwo ni byitwa systolic pressure, ni igihe umutima wohereje amaraso. None mu gihe cy'ikiruhuko cy'umutima, cya gihe utoheje uruhutsemo gato, ni akanya gatoya, ntabwo umutima uruhuka umwanya munini. Ni hagati ya 80 na 84, nibyo bita normal ariko iringaniye. None byitwa normal high cyangwa se mu bipimo biri rusange, ariko wazamutsemo gato hagati ya 85 na 89, ni byitwa nanone normal high. Ibi rero ibyo ni peri normal. Mu yandi magambo muri magufiya, umuntu abishyize muri magufiya kuva ku 120 kugera ku 139, aho ngaho hejuru. Hasi kuva kuri 80 kugeza kuri 89. Noneho
ariko noneho iyo twatangiye kuzamuka tukajya hejuru ya 40 kuzamura kugera ku 59 icyo hejuru, munsi dufite hagati ya 90 na 99, tuba twagize umuvuduko mwinshi w'amaraso ariko utarakabya cyane. Twagirije 60 kugeza ku 79, noneho munsi dufite 100 kugeza ku 109, tuba ari umuvuduko w'amaraso ariko wazamutseho cyane. Noneho hakaba igihe twagiye ku 180 kuzamura ibipimo hejuru yaho, no hejuru munsi dufite 110 kuzamura, tuba dufite umuvuduko mwinshi w'amaraso ariko w'ikirenga, mbese aha handi urangaye biba bishobora kuvamo stroke. Ibi rero bishatse kutubwira ikire stroke cyangwa se kuziba kw'imitsi ijyana amaraso mu bwonko cyangwa se guturika kwayo, byose bikaba bishobora kubaho. Ibi bishatse kutubwira ikire iyo ibi bipimo biri kuzamuka cyangwa iyo umuvuduko w'amaraso uri kuzamuka, byaba bishobora kuba byatewe wenda n'umunyu mwinshi wanyweye, yatabise, inzoga se, ishobora kuba ari n'ikawa. Iki gihe ho haneze n'ibindi abantu bakunda cyane, hari ibindi abantu bakunze bizwi nka caffeinated soft drinks cyangwa se ibinyobwa birimo caffeine, wenda hari nk'izizwi zitandukanye, ibinyobwa bifitemo caffeine bitandukanye biboneka ahatandukanye, nka za energy n'ibindi abantu barabikunda cyane. Ibyo rero bikaba ari ibinyobwa bitandukanye, biba mu bihugu bitandukanye bitewe n'aho biri, ariko ibihugu bitandukanye bigira ibyitwa ama energy drinks bitewe n'aho biri. Ibyo rero bishobora kongera gutuma umutima utera cyane. Niyo mpamvu iyo abantu bagabanyije cyangwa se bahagaritse kubikoresha, baba bari kurinda inyama y'umutima wawe. Impamvu ni iki? Nuko iyo umutima umuvuduko wazamutse ukaba mwinshi w'amaraso, bitewe n'uko imitsi ishobora kuba yagabanutse cyangwa se yakanyaraye, bishobora gutuma umutima ukorana imbaraga zirenze urugero. Wakorana imbaraga zirenze urugero bikaba byazaviramo umutima kubyimba. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, biba byazaviramo bimwe mu bibazo bitandukanye nko guturika kw'imitsi ijyana amaraso mu bwonko, bikaba bizwi nka stroke. Ibi ni bishobora kubaho. Icya gatatu, birashoboka yuko noneho imitsi igabura umutima nayo yagera igihe ikananirwa, umutima ntugaburirwe. Iyo umutima utagaburiwe bishobora kugera igihe bikabyara ubundi burwayi mwene ataratubwira buzi nko kunanirwa k'umutima. Impamvu nuko ushobora kugumya ukirwanaho, ukarwana, ukagerageza, ariko igihe kikagera kikanga. Kubw'ibyo niyo mpamvu umutima dukeneye kurinda. Rero wabwirwa n'ikire ko umuvuduko watangiye kuba mwinshi w'amaraso. Igihe utangiye kugira hari ibimenyetso simusiga ubundi byakubwira ko umutima wawe umuvuduko watangiye kuba mwinshi w'amaraso. Icya mbere ni igihe utangiye kujya ugira kwikanga ubusabusa, kumva ufite kwikanga ubusabusa nta kintu kigukanze. Noneho icya kabiri, ukajya wumva injereri mu matwi, kumva amatwi ameze nk'ayapfuye, hazemo utuntu tumeze nk'uri kuduhira, kumva nturi kumva neza. Icyo ni icya kabiri. Icya gatatu ni ugutangira kureba ibikezikezi, ukabona nturi kureba neza. Ibyo byakubwira yuko umuvuduko ushobora kuba wazamutse. Icya kane ni igihe utangiye kujya wumva kuryamira ukuboko kw'imoso bitangiye kujya bikunanira, kumva hari kuzamo ibinya, wakuryamira ukumva kuko isegura ukumva unarananiwe cyane, birakugoye. Ibyo bishobora kubwira yuko umutima watangiye gukora nabi. Icya kane ni igihe utangiye kujya wiruhutsa kenshi, nta cyakunanije, nta mirimo wakoze inaniza, ariko ukiruhutsa kenshi, kumva urinaniwe, kumva wacitse intege, kumva nta mbaraga, ukumva urinaniwe. Mbese wajya kumva umuntu ngo ahwi, bisa ikibazo cyamunanije kandi ntabyo yakoze. Ibyo bishobora kubwira yuko umuvuduko wawe w'amaraso ushobora kuba watangiye kuba mwinshi. Ikindi cya nyuma wenda mu bimenyetso simusiga byakubwira ko umutima wawe ushobora kuba watangiye kugira ikibazo, ni igihe utangiye kuba wanatangiye kubabara mu gatuza cyangwa se kumva haremereye mu gatuza, ariko cyane cyane ahagana ibumoso muri cya gice cyo hagati cy'igice cyo hejuru cy'umutima cyangwa se cy'igituza. Icyo gihe bishobora kubwira yuko umutima wawe utari gukora neza. Kubw'ibyo umuvuduko w'amaraso ukaba wamaze kuzamuka. Ibyo rero igihe meze uko, ni byiza kwisuzumisha ku gihe kugira ngo bamenye uko uhagaze, bamenye uko wakwitabwaho. Cyakora igihe utangiye kugaragaza ibimenyetso bitarakomera, ni byiza gutangira kwitaho, gufata igitunguru gitukura, gakatiraho karoti cyangwa se kokombure, ugashyiraho ibiko by'amavuta ya elayo. Impamvu amavuta ya elayo ni uko ari amavuta meza agwa neza umutima. Warangiza
ugakamuraho indimu imwe, ukajya ubirya mbere yo kurya ku manywa kane mu cyumweru mu gihe cy'ukwezi. Ibyo bijyananye no gukunda kunywa icyayi cy'amababi y'imyembe n'amababi y'avoka biri kumwe mu gitondo no ku mugoroba byibura 3 mu cyumweru, amababi 3 kuri buri hantu, byabasha kugufasha mu gihe cy'ukwezi igihe bigitangira. Ariko kandi ukagumya kwita ku nama za muganga kugira ngo agumye kurikiranwa. Murakoze cyane. Mwene data, nawe wakomeza utubwira kuri ya ndwara yo kunanirwa k'umutima. None umutima unanirwa byagenze gute? Murakoze, mwatubwira. Urakoze cyane Valence, Imana iguhe umugisha. Mu gitabo cya Pamplona Roger cyitwa Health Food, niho basobanuye ko icyo bita cardiac failure cyangwa se umutima ufite intege nkeya ni igihe umutima utera amaraso mu mubiri w'umuntu ariko ntugeze hose cyangwa ugatera amaraso makeya, nicyo bita ngo ni cardiac failure. Rero ushobora guterwa nuko umutima wabuze intungamubiri zimwe na zimwe, urugero nka vitamine B ya mbere cyangwa se calcium, magnesium ndetse na potassium. Ibyo bintu bishobora gutuma umutima ugira intege nkeya, ugatera ariko ugatera amaraso ariko ntugere hose cyangwa se ugatera makeya. Ikindi gishobora gutera kugira umutima w'umunyantege nke ni igihe mu mubiri w'umuntu harimo amazi menshi, niko twabivuga. Ubwo nk'umuntu ukoresha ibiribwa cyangwa se ibinyobwa birimo sodium cyane, cyangwa se abantu barya umunyu mwinshi. Kuko umuntu arya umunyu mwinshi, sodium yinjiza mu mubiri. Ubundi tuvuga ko aho sodium ugiye ni amazi naho ntihajya, kuko sodium ituma amazi aguma mu mubiri yari nyinshi. Rero icyo nacyo gishobora gutuma umutima nawe ugira intege nkeya. Rero bimwe mu bimenyetso bigaragaza ko umutima w'umuntu udakora neza biba bihuye: ko kwiruhutsa ubusa, kubabara ukuboko kw'ibumoso, uko umuntu aruha atananiwe, uko umuntu yiruhutsa cyane. Ibyo biba bigaragaza ko umutima wawe watangiye kugira intege nkeya. Icyo wakora rero, nibura gerageza kugabanya umunyu wa sodium cyangwa se ibiribwa ukoramo uvanamo sodium cyane, ndetse ugabanye pe ureke burundu ibinyobwa bisembuye, kuko nabyo byagutera umutima w'umunyantege nke. Ikindi, wongere imboga ndetse n'imbuto, ukore imyitozo ngororamubiri ndetse wizere n'Imana. Ibyo nabyo biragufasha cyane kugira umutima ngo ube urugingo ruzima. Rero igihe cyo ntago gituma turenza ahangaha. Turabashimiye mwebwe twabanye. Reka imyizerere tugira ndetse n'imibiri yacu bijye bijyana kandi bihimbaza Imana, kuko muzabisoma mu rwa mbere rwa Yohana, aho Yohana yandikiye Gayo, aramubwira ati ukundwa, ndagusabira kugira ngo ugubwe neza nk'uko umutima wawe ugize ute uguwe neza. Ube mu rwa gatatu rwa Yohana umurongo wa 3 wa 2 wa 3, ubwo Yohana ari kumusabira yaramubwiye ngo ukundwa, ndagusabira kugira ngo umutima wawe mutaraga nk'uko kugira ngo wawe mutaraga nk'uko umutima wawe uguwe neza. Yaramwifurije kugira amahoro y'Imana. Rero inshuti bakundwa twabanye, mwadukurikiraga muri gare, muri mu isoko, mwari kumwe na bene so ababwiza butumwa bwiza bw'ivugurura n'ubugorozi. Yari mwene so Rukundo Emmanuel ndetse na Valence Ngabo y'Isonga. Rero turabashishikariza kugira ngo mugumye kujya mubyitaho, turinde imibiri yacu ibimuteraga, twisuzumishirize ku gihe kugira ngo tugire amagara mazima, cyane ko n'amahirwe ko n'igihugu cyacu kidushishikariza cyane kwisuzumisha ku gihe kugira ngo tumenye uko duhagaze, kandi tujye tubona ko izo serivisi zitangwa ahakorwa imyitozo ngororamubiri hose. Reka tubizirikane kandi tujye tubyitaho, turinde ubuzima bwacu. Ngaho dusoza, niyo mpamvu muri Yesaya igice cyaho cya 43 umurongo wa 12 niho hatubwira ngo ninjye wabwiriza iby'agakiza, kandi mu mahanga yose ndababwiye ko nta yindi Imana ihaye nayo, ndakiza kandi nshobora gukiza. Mwese mu by'ukuri Imana yitwa agakiza kandi irakiza. Gukiza kwayo rero kuboneka binyuriye mu kumvira ijambo ryayo, tukumvira ibyiza twigisha, tukagira ubuzima bwiza. Reka Imana y'amahoro idushoboze tugire amagara mazima mu izina rya Yesu. Murakoze. Reka mbere ko dutandukana, kuri mwe twabanye, kubashobora kugira ibibazo bitandukanye bashobora kutubaza banditse
wenda kuri nimero telefoni bisanzwe, message, ubutumwa bugufi busanzwe, cyangwa se WhatsApp n'ahandi, mushobora guhamagara kuri ino nimero ya 0782 turasubiramo ni 0788612982. Mugire amahoro y'Imana, murakoze.